Iyo umaze kwiyandikisha muri ino website uhabwa amafaranga 1500 y'ikazi. Hano tuzajya dukoresha uburyo buri lokale, ntabwo bizaba bidusaba gukoresha cryptocurrency ngo tubikuze. Kuri balance yacu dufiteho 3000. Murabona yuko currency iri mu mafaranga y'u Rwanda. Hano bisobanuye yuko kubikuza tuzajya dukoresha MTN Mobile Money cyangwa se Airtel Mobile Money. Iyi website ibintu byayo byose biri mu Kinyarwanda, yaba imikorere yayo, ururimi ikoresha, byose biri mu Kinyarwanda. Ese iyi website igamije iki? Muri iyi video tugiye kurebera hamwe imikorere y'iyi website, icyo igamije, impamvu irimo iratanga amafaranga 1500 ku muntu wiyandikishije. Turarebera hamwe amateka y'iyi website n'amateka ya kampani ishamikiyeho. Turebere hamwe kandi ibyo ugomba kwirinda n'ibyo ugomba kwitondera mu gihe utangiye gukoresha ino website mu buryo bwo gukoreraho amafaranga. Ntuze kujya kure cyangwa ngo ugire icyo wihutisha, kuko buri kimwe ndi buvuge muri ino video araza kuba ari ingenzi, kizagufasha kuba wafata imyanzuro myiza mu gihe urimo urakorana n'iyi website. Iyi website yitwa Lendlease. Ese Lendlease ni iki? Lendlease ni izina ry'ikigo mpuzamahanga gikora mu by'ubwubatsi, iterambere n'imijyi. Hano ndavuga urban development, imiturire, aho real estate and poverty investment byose bihurizwa hamwe muri Lendlease. Ikigo Lendlease cyashinzwe mu mwaka w'1958 muri Australia, gishingwa na Dick Duzerop. Ikigo Lendlease cyashinzwe kugira ngo gitange serivisi z'ubwubatsi arizo construction service. Hari inyubako zigiye zitandukanye Lendlease yagiye yubaka, harimo nk'inyubako yitwa Skyscraper, ibitaro, inganda n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye Lendlease yagiye yubaka. Ikintu cya kabiri Lendlease yari igamije gukora cyari ikigendanye n'iterambere ry'imijyi n'imishinga minini, urban regeneration project, aho bari bafite intego yo gusana cyangwa kubaka uduce twose dufite inzu zicuruza, amazu yo guturamo, ibikorwa by'imyidagaduro n'ibindi. Ikintu cya gatatu Lendlease yagombaga gukora kwari ugushora imari, imitungo, icyitwa property investment and management. Uyu munsi Lendlease ifite ishami rinini rishinzwe gucunga imari, ariryo ryitwa investment management. Uyu munsi Lendlease ikorera mu bihugu byinshi cyane, harimo Australia, USA, UK, Aziya, Pacific n'Uburayi. Lendlease ifite umwihariko wayo ni kimwe mu bigo byamenyekanye cyane ku isi mu kubaka ibikorwa binini bya modern architecture no guhuza construction, hiyongereyeho investment development mu buryo buvanze. Mu magambo yoroshye, Lendlease ni ikigo kinini cy'ubwubatsi n'iterambere ry'imijyi, gifasha kubaka, gucunga no gushora imari mu nyubako n'imijyi. Kugeza uyu munsi Lendlease ikoresha website imwe yonyine yemewe kandi yizewe, ariyo www.lendlease.com. Uru ni urubuga rw'inkingi ku rwego rw'isi. Aha ndavuga ni urubuga mpuzamahanga ruvuga ku byiciro bitandukanye mu bwubatsi, iterambere ry'imijyi, gushora imari n'ibindi. Hano harimo imishinga igiye itandukanye igenda inyuzwa kuri runo rubuga rwa lendlease.com. Gutandukanye na runo rubuga rundi rwa Lendlease rwafunguwe ku mugaragaro uno munsi, ari rwo tugiye kurebera hamwe. Cyakora cyo Lendlease ifite urundi rubuga rwihariye rwitwa Lendlease USA. Ukeneye amakuru arambuye kuri runo rubuga cyangwa se kuri no company ya Lendlease, ushobora gusura urubuga rwabo unyuze kuri www.lendlease.com, cyangwa se mwo kimwe ukareba amakuru agiye atandukanye yanditswe n'ikinyamakuru Wikipedia. Ni ikinyamakuru cyagiye kivuga cyane kuri no company ya Lendlease. Nyuma yo gusobanukirwa icyo Lendlease aricyo, ndagira ngo unyemerere unize umwanya musobanurire ibigendanye n'iyi platform yasohotse umunsi w'ejo ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9, akaba nayo yitwa Lendlease. Uyu munsi hari website cyangwa se platform yitwa Lendlease. Iyi ni imwe muri platform zivuga yuko zihereza inyungu abashoramari, nkuko tugiye kubirebera hamwe. Harimo uburyo bugiye butandukanye, ariko by'umwihariko bafite serivisi yo kuba wakiyandikishamo bagahita baguhereza amafaranga 1500. Aya mafaranga 1500 bayahereza umuntu wese ufunguyemo account. Birumvikana yuko niyo waba ufite nomero zirenga 10 za telefoni, icyo gihe ukazikoresha wiyandikisha, wabona amafaranga arenga 15,000
kubera buri nomero bagenda baguhereza amafaranga 1,500. Kugira ngo ugere kuri no website ya Rend Release bigusaba kunyura kuri link cyangwa se ugasacinga website yabo kuri Google Chrome. Iyo umaze gufungura website yabo ugera kuri dashboard imeze gutya. Hano abaraho wiyandikishiriza. Umuntu rero wamaze kwiyandikisha abashobora gukora login muri account yiwe cyangwa se akinjira muri account yiwe. Mu makuru batanga Rend Release bavuga yuko yatangiye ngo mu 1957. Ahangaha bakavuga yuko yabashije kuba yatangira gukorera ku mugaragaro hano mu Rwanda uyu munsi kuri izi tariki 9 z'ukwa 9. Ariko noneho ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe turebe ukuri kwa nyako kuri website icyaba kibyihisha inyuma n'aya mafaranga 1,500 bari gutanga yo kwiyandikisha. Turebere hamwe aho ava ikiri kubitera kugira ngo bayatange, niba ayo mafaranga koko ari amafaranga ya nyayo ashobora kuba yatangwa. Iyi ni account yacu dufitemo, murabona yuko twe dufiteho amafaranga 3,000. Ahangaha batanga amafaranga agera ku 100,000. Aya mafaranga batanga agera ku 100,000 ni amafaranga batanga bitewe n'amakuru uba wagiye utanga. Aya mafaranga agera ku 100,000 ni amafaranga batanga bakayahereza umuntu wese wagize ibyo akora muri no website ya Rend Release. Reka tuze tubirebera hamwe muri video. Ubundi iyi website murabona yuko ibintu byabo byose biri mu Kinyarwanda, bisobanuye yuko abayikoze bayigeneye Abanyarwanda. Target ni Abanyarwanda, bashaka yuko Abanyarwanda bakoresha iyi website byanga bikunze, kuko ikintu cyari cyo cyose kiri muri no website kigaragara mu Kinyarwanda, kandi ntabwo wakoresha no website utazi ururimi rw'Ikinyarwanda. Kubitsa no kubikura muri no website byose bikoresha uburyo buri local, ntago bisaba kuba ufite cryptocurrency cyangwa se mu kimwe ngo bigusabe uburyo bwa bank bukorera online. Ubundi bwo dusanzwe tumenyereye ama platform adusaba kuba dufite ama wallet nka USDT, TRX20 n'andi ma wallet agiye atandukanye. Ariko noneho iyi Rend Release dusanga muri no website kubitsa no kubikuza byose bibasha kuba byakora ari uko ufite account ya MTN cyangwa se Airtel Money. Urashobora kuba wabitsa ukanabikuza muri no website. Amafaranga wabikije na amafaranga ashobora kuba igishoro, hanyuma amafaranga wabikuza na amafaranga ashobora kuba ari inyungu. Ariko se koko iyi Rend Release ubundi yaba ari iki, igamije iki, niki ishaka? Ubundi Rend Release ngiye ku bwanjye reka mberurire mbabwize ukuri, niba uri umunyarwanda wayibonye ukamara kwiyandikishamo ukaba utarashora, itonde wumvishije tati STT wumva izindi website zagiye ziza zibanjirije iyi ngiyi mu minsi yatambutse. Urabona ahangaha dufite ingano y'amafaranga dushobora kwishyurwa, dufite 1,500. Bisobanuye yuko ariyo mafaranga dushobora kuba twabikuza muri no Rend Release. Kandi iyo ushaka kubikuza muri no Rend Release uraza ugakanda hano kuri kuramo, niho unyura ugiye kuba wabikuza amafaranga yawe ufite muri Rend Release. Ahangaha rero ndagira ngo tugendane neza. Urabona hariya batwereka amafaranga twemerewe gukuramo, ariko noneho iyo dukanze kuri kuramo hano urabona yuko umubare wayakiriwe ni 0. Nta mafaranga twemerewe kuba twabikuza muri no Rend Release. Ikindi urabona yuko amafaranga yinjira yo kubikuza uyashyira ahangaha, n'ubundi injiza amafaranga yo kubikuza. Amafaranga ushaka kubikuza muri no Rend Release uyashyira hano kuri injiza amafaranga yo kubikuza. Ibyo iyo ubirangije uramanuka hano hasi ukaza ukareba amazina yawe, kuko nyine yo uyashyiramo iyo urimo uriyandikisha. Ayo mazina n'ubundi bagusaba na amazina bahuye na account yawe nyine ya mobile money, kugira ngo amafaranga niba ajya kuyohereza batazagira gushidikanya. Hanyuma hagakurikiraho account number, ugaba ari nomero yawe ya telefone bazajya bakwishyuriraho. Hano hari amategeko n'amabwiriza yo kuba wabikuza hano muri Rend Release. Itegeko rya mbere ryo kubikuza muri Rend Release, ntago umuntu yemerewe kubikuza amafaranga ari munsi y'ibihumbi 2,000. Udafite ibihumbi 2,000 ntago wabikuza muri Rend Release. Ikindi wamenya muri Rend Release, hano bagukata 12% byayo ubikuje, ngo ni umusoro ngo bise ngo ni TVA. Ariko mu by'ukuri banyarwandakazi, inshuti za TBM Daily BGC, mwitonde cyane, mureke gushora muri no Rend Release, kuko iyi Rend Release ni scam ndetse ni Ponzi sheme nkuko mwumvishije tati STT n'izindi. Hano bakubwira yuko umuntu yemerewe kubikuzamo inshuro imwe ku munsi, ariko mu by'ukuri urashyiramo amafaranga yawe niba ari 100,000, niba ari 10,000, niba ari 1,500. Uraza kubikuza uyu munsi ubikuze ejo, ariko ejo bundi ntabwo uzabasha kubikuza ngo bikunde, ukuza n'abantu benshi niko uhereza amahirwe platform kuba yafunga vuba. Target baba bafite aba ari ugutuma abantu bizera
platform yabo, hanyuma bakabasha kuba bashoramo. Nyuma yo gushoramo bagafungirana amafaranga yose bamaze gukusanya, kuko nago izi aba ari platform zigaragaza icyo ayo mafaranga arimo arashorwamo ashobora gukora. Online hari uburyo bwo gukoramo amafaranga, ari kugura imigabane mu bigo runaka bizwi, ariko rent release nubwo igaragaza yuko itanga uburyo bwo kubona inyungu, ntago igaragaza aho izo nyungu zituruka. Ndagira ngo bino bintu tubishyireho umucyo kandi wuzuye. Ahangaha ntago rwose rent release ubona hano ariyo natangiye mbereka mu gisobanuro. Iyi rent release itandukanye n'iriya kampani yindi ikora ibigendanye n'ubwubatsi, kuko iyi rent release mu bigaragara byo ni umuntu wakoze runo rubuga, hanyuma arwita rent release nka kampani yamamaye kugira ngo wiwe abashe gucururiza mu izina ry'iyindi kampani. Kandi mu by'ukuri rent release ntago ifite uburyo buri official bwo kuba umuntu yagura imigabane binyuze muri buno buryo bwashyizweho. Iyi ntago ari gahunda yashyiriweho abanyarwanda kugira ngo byibura babashe kuba bashora imari mu bigendanye na stock market. Abasanzwe babizi ibigendanye na stock market ni uburyo umuntu ashobora kugura umugabane nko muri Apple, Alibaba, Amazon n'andi makampani agiye akomeye agiye yubaka amazina. Rent release ubona kano kanya, ndavuga iyi website iri mu Kinyarwanda isaba gushora bikoresheje MTN Mobile Money, ukanabikuza ukoresheje MTN Mobile Money. Iyi website ntago yemewe rwose, ni scam. Niba ukeneye kumenya amakuru ya rent release ushobora gusura imbuga zabo nazibabwiye muri video igitangira. Ikindi witonde cyane mbere yuko utangira gushora, kuko ushobora gusanga wahombye. Iyi rent release muyitondere, ntago ariyo kwizera, kuko rent release ibigaragara byo nta nubwo ishobora gukora byibura mu gihe kirengeje n'iminsi 3. Impamvu ibi mbibabwira, nagiye mura n'izindi platform website nyinshi nk'izi ngizi, noneho rent release ifite ikintu kigaragaza yuko ari Ponzi scheme cyangwa se ari scam ku buryo bugaragarira buri wese. Ikintu ugomba kumenya, ntago business ya nyayo izagusaba gutumira abantu kugira ngo ubashe kuba wakorera amafaranga, cyangwa se bagushishikarize kuba watumira abantu kugira ngo ugire ibyo ubakuraho. Business ya nyayo nubwo yaba ikorera online, uzayikora bucece witurije, burye ayawe witurije, mu by'ukuri nta kindi kintu kibyihishe inyuma kibyivanzemo cyo kuzana rubanda nyamwinshi muri iyo business. Urabona ahangaha ibihembo birimo byose bigaragaza yuko ugomba kuba byibura hari abantu winjije. Tekereza kuba watumira abantu bagashora amafaranga kayabo arenga miliyoni 2, hanyuma ukaza kuba utegereje yuko baguhereza ibihumbi 100 by'ishimwe. Mu by'ukuri uwo muntu winjije muri iyi business arashobora kuba yahura n'akaga gakomeye cyane, kuko ni business ishobora kuba yafunga igihe cyose ishakiye. Ntago ari business izwi ku rwego rw'igihugu, yewe ni business ishobora gufunga umuntu ntagire ahantu na hamwe yabariza. Tekereza noneho kuzana mugenzi wawe muri business nk'iyi ngiyi, warazanwe n'undi muntu, wowe umuntu wakuzanye yaraguhaye amakuru akubwira ko ari business yizewe, hanyuma nawe ukayihereza nk'umwe mu nshuti zawe cyangwa se nk'umwe mu bagize umuryango wawe, ubabwira yuko ari business yizewe bitewe n'amakuru wowe wahawe, kandi mu by'ukuri iyo business atari business yizewe. TBM Daily BGC dore impamvu ikoze ino video. TBM Daily BGC ikoze ino video kugira ngo iburire umuntu wari we wese waba wamaze kubona link ivuga kuri rent, kuko rent ntago ari platform website wakizera ukaba waguramo imwe muri product batanga. Bavuga yuko bafitemo ibicuruzwa bigiye bitandukanye, hanyuma ibi bicuruzwa urabibona nagiye mbibereka kugera ku gicuruzwa cya nyuma. Niba rero ukurikiye ino video, ndagira ngo mbwire yuko iyi rent ntago ari website yemewe n'amategeko, kandi ntago ari website yizewe ku buryo wayishoramo. Iyi ni website itangiye uyu munsi, akaba ari website itizewe habe na gato. Wumve ngo habe na gato.